ni nkuru ikomeje kugenda ibabaza abatari bake, ni inkuru ikomeje kugenda igaruka haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye, ni ibintu byakomeje kugenda bibabaza abatari bake. Ni impanuka ikomeye cyane aho imashini y'Abashinwa yakoraga umuhanda bikaba birangiye igonze umuturage, uyu muturage akaba ahise ahasiga ubuzima. Dore ko ibi ngibi byakomeje kugenda bigarukaho cyane, nabaje kuba babona uburyo uyu umushoferi wari utwaye iyi mashini yaje kuba yagonga uyu umuturage, ndetse abenshi bakaba banakomeje kugenda babigarukaho bavuga ko uyu umushoferi wari utwaye iyi mashini ari we waje kuba yakora amakosa akagonga uyu umuturage. Dore ko ngo akimara no kugonga uyu muturage yese ava mu mashini akaburirwa irengero, aho imashini yayisize aho ngaho aho bari barimo barakora umuhanda. Akaba ari inkuru ikomeje kugenda igarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, iby'uru rupfu rw'uyu muturage. Dore ko yapfuye agonzwe n'iyi mashini y'Abashinwa, imashini ikora umuhanda. Mu makuru twabashije kumenya nuko uyu mushoferi yahise aburirwa irengero mu rwego rwo kugira ngo banyire uyu muntu bataza kuba nabo bakwihorera bakaba bamwica. Dore ko ari ibintu bisanzwe bimenyerewe cyane abashoferi bakunda gukora impanuka aho bayikoreye, ugasanga yaba ari imodoka cyangwa se ari ikindi kintu bariho bagahita bagisigaho ngaho bakirukanka mu buryo bwo gukiza amagara yabo cyangwa se mu buryo bwo gukiza ubuzima bwabo, kugira ngo banyire umuntu bataza kuba abamukurikirana nawe bakaba bamugirira nabi. Muri wowe uhise wibaza ibibazo byinshi, utese iyi mpanuka yabereye ahagana hehe, utese ikimara kuba uyu mushoferi akaburirwa irengero haje kuba ahakurikiraho iki? Nta kindi tugusaba, rero turi gusaba kudutega amatwi kugira ngo ibi byose uze kuba wabasha kubisobanukirwa. Mbere yuko tugaruka kuri inkuru ku buryo burambuye, reka nkwisabire gukanda kuri subscribe cyangwa se sabone, ubundi ntiwibagirwe no gukanda gukazogera kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru notification ujye uzibona uri mu bambere. Ni ibintu byoroshye cyane, rero reba munsi ya video yawe urabona ahantu handitse sabone cyangwa se subscribe mu ibara ry'umukara, ubundi hakande ntunibagirwe no gukanda kunzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Kurashare aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like, ujye hasi muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge, mu rwego rwo kugira ngo tujye tukugezaho amakuru meza kandi amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru uyizewe cyane. Nkwayikazi uko twari tubikomojeho, ni inkuru yababaje abatari bake, ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni urupfu rw'umuturage waje kugongwa n'imashini, imashini y'Abashinwa. Izi mashini zimwe zikora imihanda, aho umushoferi wari uyitwaye yahise akuramo ake karenge. Amakuru yatangajwe n'abari aho ngaho iyo mpanuka yabereye, bakaba batangaje ko iyi mpanuka ikimara kuba umushoferi wari utwaye iyi mashini yahise aburirwa irengero. Ibi bikaba byabaye mu buryo bwo kwidefanda arengera ubuzima bwe ngo banyire umuntu bataza kuba bakwihorera bakaba bamugirira nabi, akaba ariyo mpamvu rero yaje kuba yatoroka akaburirwa irengero. Umuntu rero akaba yahise ahasiga ubuzima, umurambo we ukaba wahise ujyanwa mu bitaro byegereye hafi ngaho iyo mpanuka yaje kuba yabera. Mu makuru acukumbuye twaje kuba twashaka tukaba twamenye ko nubwo uyu muturage yaje kugongwa n'uyu mushoferi wari utwaye iyi mashini y'Abashinwa ikora umuhanda, ngo amakosa yakozwe n'uyu mushoferi wari utwaye iyi mashini aho ngo yasatiriye uyu muturage wari urimo aragenda n'amaguru bikarangira rero amugonze. Ndetse abantu benshi bakaba bakomeje kugenda bibaza uburyo uyu mushoferi yaje gusatira uyu muntu wari urimo kugenda bikarangira
bikarangira amuvukije ubu uzima bwe. Abaturage mu gahinda kenshi abaje kuba babona imbona nk'ubone iby'impanuka yaje kuba ayaba, bakaba batangarije itangazamakuru mu gahinda kenshi bavuga ko uyu mushoferi nubwo bwose yahise ahunga akaburirwa irengero, ariko mu by'ukuri aya ni amakosa ngo yaje kuba yakora, kuko ntabwo ngo yagombaga kuba yagonze uyu muntu kuko yagenderaga mu nkengero z'umuhanda ku ruhande, aribwo ngo yaje kuba yamusatira bikarangira amugonze. Ndetse mu kumugongwa kwe ngo ntabwo yaje guhita apfa, ariko ngo uyu mushoferi ngo yikanze uyu muntu akiri muzima ngo ahita asubiza imashini inyuma, birangira amurangije ari nabwo ngo yaje guhita ashiramo umwuka. Gusa ngo yari yamugonze igice cyo hasi ku ruhande ngo ntabwo yari yapfuye, gusa uyu mushoferi ngo yahise amugonga aramurangiza ngo aribwo yahise ashiramo umwuka. Ibi ari nabyo ngo byaje kuba byababaza aba baturage ku rwego rwo hejuru, bavuga ko uyu mushoferi ari umugome, kuko ngo iyo areka bakamukuramo wenda yari kuzavurwa agakira, ariko ngo bitabaye ngombwa ko amunyura hejuru n'imashini, aho ngo yahise amunyura hejuru rwose n'ubugome bwinshi agahita ahasiga ubuzima. Abo baturage bakaba bakomeje kuvuga rero ko uyu mushoferi nafatwa ari buze kuba yahanwa ku buryo bw'intangarugero, ndetse akabera urugero n'abandi bashoferi bagira ubugome bungana gutya bwo kuba umuntu agonze undi mu gihe abona ko atapfuye agasubira inyuma akamurangiza, ngo bukaba ari ubugome bw'indengakamere. Uko ngari uko abaturage bakomeje kugenda batangaza iby'inkuru y'uyu mushoferi wari utwaye imashini y'abashinwa, izi mashini zimwe zikora umuhanda akagonga umuntu bikarangira ahasize ubuzima. Ni inkuru ikomeje kugenda igarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, cyane cyane ibinyamakuru byandikirwa hano muri kino gihugu cya Uganda. Ni inkuru ikomeje kugenda iturendinga cyane. Ahandi rero byabereye ibi byabereye hano muri kino gihugu cya Uganda ahantu hitwa Ntungamo, aho uyu mushoferi yaje kuba yakora ubugome bw'indengakamere bikarangira agonze uyu muturage agahita ahasiga ubuzima. Uyu mushoferi wari utwaye iyi mashini rero akaba akomeje kugenda ashakishwa kugira ngo aze kuba yahanwa kubera ubu bugome yaje kuba yakora bwo kurangiza uyu muntu cyase bwo kwica uyu muntu kandi yari yamugonze ntapfe bikarangira amugonze agasubiza imashini inyuma uyu muntu bikarangira ahasize ubuzima. Ibi bikaba bikomeje kugenda bitangazwa ko ari ubugome bw'indengakamere uyu mushoferi yifitiye mu mutima we. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero katugusaba gukora subscribe cyangwa se abone, niho bagirwa no gukanda ukazogera kugira ngo tujye dushyiraho inkuru notification ugiye uzibona uri mu bambere. Kora share cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi niho bagiye gukora like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge mu rwego kugira ngo tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga ndetse amakuru yizewe ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Wakoze kubona natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.